Njyewe Liliane, njyewe ninjye uri kubwira ngo njye gufatisha imbabura ngo ncane amakara. Wow. Ariko none uri gutekereza iki? Aka kanya isuku agacuhuri no gusinzira. Ngo nawe aribyo ntekereza. Ibiki? Byorere, Liliane, byorere. Ese ni iki? Ufite ikihe kibazo? Nta kibazo mfite. Byuka wicare. Iki ariko? Anyway, ndashonje. Ntabwo urahamagara Muco basi ngo umubwire adushakire ikintu cyo kurya. Nuko Imana, ndi kumva inzara nyinshi, noneho n'imbaraga nawe uba wazimaze. Mucoma. Shamuhamagare, njye nta n'amayinite mfite, nakabaye namuhamagaye. Mucoma ngo wagenze gute? Nyine dushyiriho ikintu cyo kurya, ndetse turabwirirwa. So basi wowe ntabwo ushonje? Njye nzara iranyiyiciye pe, mubwira adushakire ikintu cyo kurya. Wabuze amafaranga ugiye guhaha? Guhaha hehe? Hano ruguru agasoko. Jya nyine ugahaha ibintu, then mugateka nyine tukarya. Guteka? Mwana, njye sinzi guteka, kandi noneho we ntabwo njye wibuke, uzi ko nta na gaze ihari, kandi nta nubwo uragura gaze. Ese ubwo urumva nabigenza gute? Nisigaze idari twaburara cyangwa twabwirirwa. Ese twarya gute? Ese twarya ibiryo bidahiye? Nagenda nkabihaha ntitubiteke? Gusa twabiteka gute nta gaze ihari? Rero imbabura wagenda ugateka ku mbabura. Uzi kuki? Uvuze ngo ako noneho narumiwe. Ese ariko nkinisha nta gaze ihari? Bwira Mucoma dushyireho ikintu cyo kurya, winkinisha. Ni ukuri kw'Imana ndashonje. Iyo utekereje umva amafaranga twataka Mucoma angana buri munsi, amanywa nijoro. Ntabwo mbyitayeho. None se mu gihe utari wagura gaze Ntabwo urumva ubyitayeho ko twateka? ugomba kwita kuri future yacu. Reka mbwira, igihe gaze idahari ntabwo twarya, twabwirwa tukanaburara. Ikibazo ni warya ibiryo bidatetse? Nise nta gaze ihari twabiteka gute? Hari imbabura ariko wajya. Imbabura se nkayicanaho amakara? Maka data, ako se wasinze, wasaze? Njyewe Liliane, njyewe ninjye uri kubwira ngo njye gufatisha imbabura ngo ncane amakara. Wow. Ariko noneho aho umugabo afite angana beta cana ku mbabura se, nta soni? Nakuzi kusuza njyewe Liliane, njyewe njye gutoba amakara, ndindushyi se? None ndakuruhije. Urabona ndi umugore njyewe wo kujya mu makara? Please, please, nimba gaze itaraboneka, genda ugure ibyo kurya uteke turye. Njyewe nteke? Ntabwo twakomeza kujya kwa Mucoma buri Never. munsi. Ntabwo njye nshobora guteka. Iyo Sinshobora. tifoyidi, oya, reka mubaze, uzi tifoyidi iba mu kabari? Nzivuza mituweli zibereye iki se? Sinyitanga. Ariko njye ntabwo, ni ukuri kw'Imana, ntabwo nakora mu makara we. Aya sha, nta muntu w'iwacu wapfuye. Turebe inzara zawe, turebe inzara zawe. Izireba. Kandi utanaje inzara nziza. Birakureba, birakureba. Ntisi njye ndi indushyi, ntabwo njye bindeba, ariko njye sinakora mu makara. None se ubundi kuko urambwira kujya gukora mu makara ko beto utayamujyanamo, uri ahangaha se nk'igiki? Reka nkubaze, nkubwire ikintu ntongeye kumbwira ibintu bijyanye na Beti, sibyo? Ntongeye kumbwira ibintu. Ukigura gaze Beto rero ari kuko he? nawe urayimugurira. Hano ari Okay, he? fine. Okay, hagati genda ubigure, nta kibazo, ndazi kubyitekera. Ayo makara nyayakorera nimba urusha inzara Wow. nziza. Uri buteke, njye guhaha, urateka? Nimba urusha inzara nziza, ngenda mbiteke. Okay, urateka, njye guhaha, urateka? Abanyumvishije. Mereza amafaranga, hanyuma usigare ucana imbabura nsange yafashwe. Hano bashaka kuntegeka iwanjye? Ntabwo ndi kugutegeka, mumbwiye ko uteka kuko wowe uzi guteka ku makara, njye ntabyo nzi. Urateka, cana imbabura, wampa amafaranga njye guhaha. Yes. Okay. Ah, next time ntuzajya kunywa ibyo bintu. No. Nanjye utari wagura gazi, ntuzambwire guteka ku makara kuko ntabwo nzayatekaho. Ndatuma mvuga ijambo ntashaka kuvuga. Mwese mpaha iki? Icyo ushaka kubaha icyo ngicyo. Si amafaranga, si 5000 koko muri Kigali biracyahaha? Urashaka guhaha iki? Mbwira icyo ushaka guhaha. Nshaka guhaha ifi. Genda ujye kuyiroba. Genda uhahe ibiva mu ngaho. Si bivamo ni ibiki bivamo aha ngaha? Umuzungu uratunga abagore utazi no guhaha. Ego, amakutya, uri amahoro, nganamiga, nkamiga. Sibyo? Cyangwa urancura? Nkamiga. Kumfirizo, nkanaka niyo. Sibyo? Oya sha, kamufungire neza, sibyo? Ngaho Imana ijye hose. N'aka ngaka wampaye se nkariyaho. Wampaye nkongera nkaryaho se. Karyoshye. Yakase. Yakoze. N'akamaryo. Sibyo? Karakomeye, gaterure kose nyine n'igiho. Kiwi. Akoze. None se wampaye nkajya? Kose. Wicare neza. Oya, wicara gutya. Kanitabe. Maze nitabe tonto. Halo. Oui, alors, We. Bite. waramutse neza. Aramutse neza Yova. Igitondo cyiza. Kuri twese. Amakuru se? Amakuru ni meza. Mwari mukomeye? Tumeze neza. Muri mu rugo se? Yego. Uri kumwe nande? Ndi kumwe n'umukobwa wanjye Biera. Kumwe n'umukobwa wacu. Sha ndabakumbuye, mumpe muvugishe. Sawa. Abi, ndavugisha tonto. Allô? Bite mukobwa wanjye? Mais, Ndakomeye. oui, Warakize se mama? oui, Warakize? oui, oui, Mama yaguhaye icyayi? oui, Mama yaguhaye icyayi? Oya, Yego. Mume icyayi unywe hamwe n'umugati. oui, Mami aguhe umugati n'icyayi unywe, sibyo? Oui, Asubiza mama. Umukobwa wacu namwumviye. Ngo nta cyayi yanyoyera kandi yanyoye. Arakureze, ntabwo ugeze kinywa. Oya, yanyoye. Yanyoye amata nyine, ubwo wenda umubajije icyayi yumva ko atakinyoye kuko yanyoye amata. Umeze neza se chérie? Yameze bon. Mbona ariko nkumbuye, ndumva ashaka kuza kubareba. Nonaha? Si muri mu rugo se? Yego, ndi mu rugo. Nari ndi hafi yo mu rugo, ndagira ngo nze ndebe n'uko mwaramutse, uko mumeze. Nonaha ubu ngubu tuvugana? Yego. Okay, nta kibazo, ni karibu. Sawa, urakoze. Sawa. Ndaje mu mwanya. Sawa. Mbimaremo tugo wampaye gahima. Yego, ko ndakubwira ngo umugahita urya byose byose. Gahima chérie, akangaka nkarye, akangaka nkarye kose nkamare akamara nkwime ngayo. Kuriya kinini ukancura wapi? Nkirya cyose cyose nagurira. Numira ndamita nkamucura byose. Bise bebe ngayirya vuba, tutagiye kuza kugusura, sibyo? Chérie, ko nari nzi ko nsanga imbabura yafashwe we, kubizi ahubwo ngize amahirwe. Umva imyotsi ukuntu binuka mu nzu. Ese igihe cyose nagiriye guhaha ukiri mu biki? Ese ko nkanga sinari nzi ko nsanga imbabura yafashwe, ntahashye ngaho teka. Ese ko ndeba nabi, basi hari ikibi nkoze? Yewe, uretse ko mpamvu tuzashobokana. Kubera iki? Kubera iki? Shyiraho dore bitaza kuzima. Ubwo busirayi bwawe ntabwo mbushaka. Ako se si ubwuzuzanye niwe? Si ubu njye nakubwiye ko rwose ntabwo nakora mu makayi, ushaka ko uzajya ntekagura gaze cyangwa ujye uteka nawe. Nawe ngo nyereke niba intoki mfite zirenze izo nabonye. Ok, ngaho nta kibazo, teka. Ubu njyewe ubwanjye nkwiye kwishanga ngateka, uri aho ngaho. Ese ko ntazi gucana amakara kandi? Ko utabizi? Ntabwo nayakoramo, ntabwo njye nakora mu makara, why? Uri iki? Ntabwo ndi iki? Nimba ntacyo ndi cyo, uri hano uhakora iki? Ntabwo njye nakora mu makara, so teka nyine. Anyway, ndarushye, ngiye kuryama. Wakoze iki? Mvuye guhaha, akazi kanjye twavuganye nagasoje. Wayakoze, wayakoreye amafaranga. Nawe teka. Ikindi kandi nuhisha mpamagare, ngiye kuba ndyamye, ndarushye. Ndi kuri telefone. Ndabona ariho. Njya gushaka icyo kurya, inzara yose. Se noneho ningaruka kiremera ko ninjira akigoryi? Undi uriya mugabo yagihaye iki kugira ngo kijye kimfata kuriya? Kanze ariko njya gushaka, inzara imeze nabi. Ndavuze ngo ibi ni ibiki mbona? Ibiki ubona se nyine ni ibyo ngibyo, nose ni ibiki? Numva nkubwira mbara rimwe wasubije ibintu mu nzu, ninde akubwiye gusohora imyenda? Ubu rero uzanye burusheti n'ibirayi hari, uricaye ngo ngiye ngo nze ngo nterure ibikapu njye mbisubize mu nzu. Ndavuze ngo subiza ibi bintu mu nzu. Urampaha ariko kuri burusheti ntabwo mbisubize mu nzu. Urama ariko ese ubwo nta n'isoni ufite zo kuvuga ngo ubugambo bunuka mu kanwa kawe? Ntabyo. Iyo urimo wangatwa reka umva mbaze nkubaze, iyo urimo wangatwa uryawe nk'uwicariye umwobo, Harya harya uba wumva wibaza ko ngera iyo uryanye muri aya mashuka ukayasuraguramo ari njye uyafura. Ugomba kuyafura kuko nicyo cyakoze. Ndavuze ngo nsubiza ibintu. Ntabwo usubije. Subiriza ibintu mu nzu. Ntaho bijya, ntaho bijya. Ni muri ibi. Ibi ni ibiki koko? Ntaho bijya, bijya he? Byinjira muri inzu bijya he wewe? Nyoni, isubize ibi bintu mu nzu. Ahubwo nawe urajyana. Subiza ibi bintu mu nzu. Ntabyo nsubijeyo we. Subiza ibi bintu mu nzu. Ntabyo nsubijeyo. Ah. Ntabyo nsubijeyo, maze turebe. Ubu nagukubita iki gikapu. Nanjye nagukubita igishyi, urajya mu ngumi niba aribyo ushaka. Nibyo ushaka? Eh. Nibyo ushaka? Urashaka kureba Ange uwo ari we? Tone manze negerewe neza, noneho njye nkwereke. Subiza ibi bintu mu nzu, rimwe. Rimwe nawe. Kabiri. Gatatu. Subiza ibi bintu mu nzu, nyoni. Jyana igikapu mu nzu. Ntabyo njyana, ntabyo njyana. Ariko se umva ikintu cy'ahangaha? Ariko we ntabwo uba umubona. Bose dore nawe ndebe. Kareba ibaye ibirori bije wangegera. Nagukubita. Akubitwa n'inkuba. Ubundi We. mureke mbabaza, ahangaha mwabonye Nonse bose ntiwibona? Dore dore ibintu azi byose azanye ngaje kuba hano da. Niba utaransohorera ibintu, ansohorera ibintu mu Ndagukubita wowe. Gakubitwa n'inkuba. Eh, sawa. Ariko Turabireba. uru rugo ni urw'umupfakazi cyangwa? None se ntiwibona? N'umugabo uriya kuki uza guteza kerere Ariko ahangaha? ubundi usiga umubwiye ngo aze kunesha umutwe kuba wansize ahangaha, ni wowe umubwira. Ibi bikapu uzana hano si inzu ni iyawe we? Nyine Iwacunga. jya mu nzu, jya mu nzu nkwereke, jya mu nzu. Bose ngewe umwe umupangu ushyira umwe ngewe nkakwereka. Fata ntwara n'izi rinete. None se wowe ubundi ibyo bingibi Umva. bijyanye? Jya mu nzu, umva, fata ibintu byawe. Ibintu byanjye? Nkubone urenga hariya. Richard, nakubwiye ko nagomba kuva ahangaha, mvuye kuzana imyenda yanjye, ngomba kuguma muri uru rugo. Umva, twumvikane kandi Ntabwo njye nanze ko twumvikana. Ntutume kamere yanjye ibyuka, mbabarira, ndagusabye. Ubundi uzaza ugenda nta kintu mbwiye, nurangiza usiga uneje iriya ngegera ngo ize kwirwa inyurira injoga, nta n'isoni ifite. Ni wowe ubwo burenganzira si ubundi nta nubwo wananyubaha. Ariko ubundi Basi. nkubaha. Nta nubwo wanyubaha. Nkubaha hejuru ko mba mbona umeze nk'isanda ahangaha, wowe wisararanze ibintu. None se niba njye nawe tutashwanye, uriya biza amati? Ariko ubundi umuntu niwe wiyubaha. None se Wari mbona mugize nk'ubu ngubu nigiriye ku muhanda agiye kuzana icyo kwirira, none simwanze konjya, simwanyima ibyo kurya, inzara ntabwo wenda kumotora, eh? None ndajya kwizana icyo kurya ngasanga ibintu byanjye babisohoye. Ntabwo mva ahangaha, ntabwo mva ahangaha rwose. Mva hasi njya hehe? Ni ahantu njya ngenda, sinjya hehe? Ariko ubundi reka nkubaze. Mbaza nyine. Mbwira, ubundi ukeneye iki kugira ngo amahoro agire aha ngaha, ko Nkeneye. ngewe numva bimaze no kongera ahantu. Sinzajya nirirwa na stress mu kazi ngo nze n'aha ngaha nisanga aha ngaha. Urashaka kumenya icyo nkeneye? Uko kuramura. Nyikubwire, uracyemera se? Ahubwo ubundi amahoro ahinde. Wowe byose binyandikire, urumva? No, ntabwo Hanyuma byose Njye ntabwo byandika. nzabigukemurira. Ndabizi byose mu mutwe wanjye, nawe ubifate ubishyire mu mutwe wawe, ubyumve ibyo ngiye kukubwira. Niba ushaka- Ariko ikiza imbere ni ukuva aha ngaha. Ntabwo nava hano. Reka, ndabona ushaka ko nkubita. Oya, ntabwo nkubita, ahubwo ruriya ruhungu rwawe uretse nako ntacyo. Hasi ubundi ubona ibiro bingahe ku buryo uba ushaka kurwana? Uzi ko uwakumennye ijisho? Umva, nimba ushaka kubana n'abantu ugenze gake. Nimba ufite ibibazo. Ntabwo rega nanze nanjye kugenda gake. Nimba ufite ibibazo, Hasi ndeke umuntu ubijyane annye ku gakeya. mutwe, anyurire, annye ku mutwe, anyurire, annye ku mutwe. Kandi nuko nkubwiye, nimba ushaka ibintu bikemuka, genda gakeya. Sawa, ngaho okay, nagenze gakeya nk'uko rero Rero nazanye reka ibintu reka reka byanjye. Twumvikane, urumva? Nimba ushaka kugenda gakeya, fata ibi bintu, ntabwo aha ngaha, fata ibi bintu ubijyane, urumva? Hehe. Iwanyu. Iwacu. Ubundi ibindi uzabimbaze cyangwa Iwacu. byose uzabinyandikira ugire, ariko Iwacu. ibi bintu ntabwo Iyi byinjira. nda y'imvutsi. None, Iwacu. ibi ntabwo byinjira mu Ntabwo najya. Ni ibyo mubwiye. Sawa, turaba tureba. Wanze ko tubana ku neza, tugomba kubana ku nabi. Mwereke ko igihe mwahereye mumvogera, mbihorera, mungira agapira, mungira gake, mungira gute. Reka nze rero mwereke ngomba kuhaba. Ntabwo urabona wahangana nawe, urumva ushaka Ibyo ni guhangana akazi nanjye. kawe, ibyo ni akazi kawe, nushaka ubigenze gute, ariko ni ngomba kubaha, niho iwanjye. Noneho rero n'ikindi, reka nemere nice akazi iminsi 2, njye mbyikemurire. Si ubwo ngiye kukibaza niyo abera gusa ntunzanire. Yewe, naje nyine nzi ko ngomba kuzanira umwana, ariko nawe utanzakuzanira. Nyine azi. Nawe si urumva byabura? Akira chéri. Niko, amakuru se? Sha, amakuru ni meza. Sha, ndabona rwose, eh? Iki se? Ndabona warabaye ikigore cyiza cyane, ariko ubona udatiye gusamba? Sha, wapi pe. Hmm. Biraho umuntu atera ubusambo n'ibibazo wifitiye. Sha, gute se? Akambure. Akana keza n'agakomana yanjye. Niko, none se umeze ute? Kameze bo. Mwari mukomeye, nari ngukumbuye komana, wabaye cyiza shawe. Oya. Ni ukuri wabaye cyiza cyane. Oya, ni ukuri, ni biri aho ngaho. Si umuntu aba mwiza gute yifitiye n'ibibazo? Ariko si kugira ngo ibibazo se bihoraho? Ibibazo ntabwo bihoraho. Ari nako n'ubundi bizarangira. Oya rwose, humura. Ese hari abantu ibibazo bize ngo si bigenda? Eh? Ikibi ni uko waba uri wenyine, mbese si impare. Niko, nari ngukumbuye cyane, wabaye cyiza shawe. Sha bana yanjye, chéri, ni ukuri uri mwiza. Eh? Merci. Nawe ujya ubyibonaho se? Uri mwiza kabisa cyane, mbese nkubeshye? Murakoze. Hmm? Murakoze. Ah, ni wowe ukoze ese kugira ukirigita? Eh, niko, ni ukuri kw'Imana uri mwiza, kandi uzajya ubibona ko uri mwiza. Hmm? Waje ukanyicaraho basi. Hmm? Waje ukanyicaraho. Hehe se? Hmm? Abiyo, ndagenda mu cyumba, ndaje, sibyo? Ryame, ndaje. Niko, ko mwohereje se? Urabona se nakwicara gutya umwana atureba? Yerega. Ah, byari Ndagenda mu cyumba hariya nyine, urabona ntabwo ari byiza gukora ibintu nk'ibyo umwana atureba. Erega umwana akura uburere ku mubyeyi. Gukora ibintu nk'ibyo rero umwana areba ntabwo byaba ari byiza, ntabwo twaba Chérie, tumuhobereye. ni ukuri kabisa byari binciyeho, nanjye ndabyumva, ni ukuri. Ariko pe numvaga nkukumbuye cyane cyane, ariko cyane ni ukuri. Mbese ntabwo wabibonaga? Ntabwo wabibonaga? Ngava nyicaye chérie sha, ni ukuri pe, basi njye nibyo nshaka. Kamanzi. Rego inyicayeho numva nishimye cyane, ni ukuri rwose chérie. Kamanzi ndebe ko umwana aryamye, ndahita ngaruka. Ni ukuri sha chérie, ni ukuri mfasha, ni ukuri. Kamanzi sha. ndebe ko umwana aryamye. Sha mbabarira, ni Nyine reka ndebe ko umwana aryamye, uzi ndahita ko iyo ngaruka. mwegereye none sinzi ukuntu mba numva ameze. Nga basi reka nyine ndebe umwana ko aryamye, ndahita ngaruka. Urahita uza se chérie? Nibyo? Ni ukuri ndaza. Uzi ukuntu mba nkukumbuye, ariko ngagenda chérie, ariko uri cyiza, wabaye cyiza cyane. Merci. Chérie, umugore ndabona agiye kunkura mu byanjye neza neza. Ese ko ndimo kugukunda cyane no kubera iki? Sha, ariko ni hahandi.